turabasuje kandi tubaye ikaze isekuye mwese mudema twayakomo dukurikiye. Iki akaba ari Kigali News nk'ibisanzwe, akaba ari isoko y'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Niba utarakora subscribe ngo winjire mu muryango wa Kigali News, uyu muwacikanywe cyane. Ariko kubikora si kera, dore ko hariya munsi ya kino kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa se abone, ukaba warikandaho, haza n'akazogero ukakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzaho nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahima kubategurira. Amakuru yacu uyu munsi tukaba tugiye kwibanda mu karere ka Gatsibo. Muri aka karere umusore akekwaho kwica se ubwo yakizaga nyina abagiye kumwicisha ifoni. Ushobora kubaza ute se uyu musore yaba yabigenje ate kugira ngo yice se ubwo yageragezaga kwica nyina akoresheje ifoni? Ese ibi byaba byabereye muwe murenge? Ese niki abaturage cyangwa se inzego z'umutekano ndetse n'inzego z'ibanze zaba zitangaza kuri uyu musore ukekwaho kwica se ubwo yakizaga nyina? Ibi byose akaba ibyo tugiye kuza tubarambura amakuru yacu uyu munsi nyuma yo gufata akaruhuko gatoya. Nongeye kuguha ikaze Wudema twereka ko udukurikiye. Ndakwibutsa ko iki ari Kigali News nk'ibisanzwe. Turagusaba ko wadutera inkunga uko hariya munsi ya kino kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa se abone, ukaba warikandaho, haza n'akazogero kakakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzaho nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahima kubategurira umunsi ku munsi. Niba warakoze subscribe uri umuntu w'umugabo cyane, turabigushimiye. Ndetse nawe wahisemo kujya udukurikira utarakoze subscribe, nabyo turabigushimiye, uri umuntu w'agaciro kuri twe. Turagusaba ko wajya usangiza ibi biganiro inshuti ndetse n'abavandimwe cyangwa se ukaba wabisangiza mu matsinda ubamo, ndetse abandi bataramenya cyangwa se ndetse n'abataramenya Kigali News bakaba babasha kuba bayikurikira, maze nabo tujye tubana mu biganiro ndetse n'amakuru tudahima kubategurira. Amakuru yacu uyu munsi tukaba tugiye kwibanda mu karere ka Gatsibo, aho muri aka karere umusore ukiri mutoya avugwaho kwica se umubyara ubwo yajyaga gukiza nyina ise ashaka kumwica akoresheje ifuni. Ibi bikaba byumvikanye ahangaha mu karere ka Gatsibo kuri uyu wa gatanu Ukwakira 2023. Ahangaha bikaba byumvikanye mu karere ka Gatsibo, umurenge wa Kageyo. Iyi nkuru ikaba yasakaye henshi ndetse bamwe bakagira agahinda kubwo kumva iyi nkuru, kubera uburyo iyi nkuru yumvikanyemo, kubera ko uyu musore yishe se ubwo yageragezaga gukiza nyina kuko ise yashakaga kuba yakwica nyina akoresheje ifuni. Ibi bikaba byarabaye kuri uyu wa gatanu Ukwakira 2023, aho uyu musaza ngo yari amaze iminsi agurishije inka, maze bakamuguranira bakamuha intoya, maze bakaza kuba bamwongera amafaranga, bakaba baramwongeye 20,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Uyu musaza akaba yarafashe 10,000 akabiha umugore we ngo abe yahaha, ndetse nawe 10,000 bindi byari bisigaye akaba yabigumana, maze uyu musore nawe akavuga yuko uyu musaza agomba kumuha 5,000. Uyu musaza akaba yarabyanze, maze akomeza amubwira yuko nta yandi mafaranga amuha, dore yuko ayo yari yabahaye yari amafaranga yo kuba bahahije. Uyu musaza akaba yarahise yigira ku kabari, maze ubwo yasaga gutaha agasanga umugore we atatetse nk'uko yari abyiteze kuko yari yamusigiye amafaranga yo kuba yahaha, maze ubwo yajyaga kumubaza icyatumye adateka, maze umugore we akaza gutera hejuru, maze bagaserera bikarangira barwanye, maze uyu musaza akegura ifuni agashaka kuyimukubita, maze agahungira mu cyumba cy'umuhungu. Uyu musaza akaba yaramukurikiye muri iki cyumba cy'umuhungu we, maze akamukubita ifuni, ariko kubw'amahirwe akaza kuyikwepa cyangwa se kuyihunga, maze ikaza gufata umuhungu we mu mutwe ikamukomeretsa. Bakaba barafatanye bakarwana, maze uyu musaza ubwo yarwanaga n'uyu muhungu we ndetse n'uyu mukecuru, maze uyu musaza akaza kuzahara, maze ubwo irondo ryageraga ahangaha ryumvise induru yavugiraga ahangaha bakaza kuba babakiza. Bakaba barabakijije, maze bakabona umusaza ameze nabi, maze bakaba bahitamo kuba bamujyana kwa muganga, maze uyu mugore we akaza kubyanga akavuga ko ahubwo bajyana umuhungu we kwa muganga kuko
kuko ari we yabonaga umeze nabi. Ibi bikaba byarakomeje kuba impaka nyinshi, maze abanyerondo bagahitamo kuba bakwigenda bagasiga umukecuru aho ngaho, kuko ntiyashakaga yuko bajyana umusaza kwa muganga kuko ari we wari umeze nabi. Abanyerondo bakaba barahise bigendera maze bakabasiga aho ngaho. Maze mu gitondo cyakurikiyeho, uyu mukecuru akabyuka ahamagara umukuru w'umudugudu amubwira yuko umugabo we yapfuye. Umukuru w'umudugudu akaba yarahise agera ku gihe, maze akaza kuba yatanga raporo ndetse akazitanga ku rwego rw'umurenge, maze bakumva ibyabereye aha ngaha bagahita bata muri yombi uyu mugore cyangwa se uyu mukecuru ndetse n'umuhungu. Bikaba bivugwa ko nyuma y'uko abanyerondo bagiye, bishoboka ko uyu musaza hari ibindi bintu baba baramukoreye maze bikaza kuba byamuhitana, dore y'uko abanyerondo basize agihumeka nubwo yari ameze nabi. Kuri ubu bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Ngarama, aho iperereza rigikomeje, ndetse umurambo w'uyu musaza ukaba uri ku bitaro bya Ngarama kugira ngo ube wakorerwa isuzumwa, habe hamenyekana niba nta kindi kintu baba baramukoreye cyangwa se ari izi nkoni cyangwa se kukurwana yaba yarazise. Kuri ubu aba bombi bakaba bataye muri yombi, ndetse hakaba hagikomeje iperereza ngo habe hamenyekana niba nta kindi kintu baba barakoreye uyu musaza. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kageyo Tuyiringire Leopari akaba avuga ko ibi babimenye, ndetse bagahita bihutira kuba bata muri yombi abangava, ndetse kuri ubu ngubu bagatangaza ko bafungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Ngarama. Agakomeza avuga ko ibi byose byatewe n'amakimbirane yumvikanaga muri urugo, ndetse yatahwemaga kurangwa no muri urugo, maze kuri ubu ngubu hakaba haje kuba umwe muri bo yahaburira ubuzima, kuko iyi nkuru yumvikanye aha ngaha yateye agahinda benshi, maze bamwe bakavuga ko amakimbirane burya nta kintu agezaho, nk'uko inzego z'ibanze zihora zibabwira ko bakwirinda amakimbirane kuko asenyaho kugira ngo ishyubake. Uyu muyobozi w'umurenge akaba akomeza ashishikariza abaturage kujya abana mu mahoro, ndetse ahari ikibazo bakaba bakiganiraho bakagikemura cyangwa se bakiyambaza inshuti, byakwanga bakegera inzego z'ubuyobozi kugira ngo babe babafasha kuba bakemura ikibazo cyabo. Kuri ubu ngubu uyu musaza akaba yaritabye Imana, ndetse abangana nabo bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Ngarama mu gihe iperereza rigikomeje. Ni kenshi cyane inzego z'ibanze zikomeza zishikariza abaturage kujya birinda amakimbirane, ndetse bagatangira amakuru ku gihe kandi bagakumira icyaha kitarapfa. Ibi inzego z'ibanze zikaba zibihuriyeho na polisi y'u Rwanda, kuko nayo ivuga ko umuturage wese akwiye kuba ijisho rya mugenzi we, ndetse akagerageza kuba yatangiye amakuru ku gihe ndetse no gukumira icyaha kitaraba. Cyakora bamwe mu baturage usanga iyo babifata nk'ibyoroshye cyangwa se bakabifata nk'ibintu byoroheje, kuko akenshi cyane usanga ibingibi batabyitaho, maze bakaba bakwica amategeko nkana cyangwa se izi nama baba bagiriye bakaba batazikurikiza. Rimwe na rimwe usanga bamwe mu baturage batera agati muri kinyo aho kugira ngo babe bakurikiza izi nama baba bagiye cyangwa se izi manuro, maze rimwe na rimwe ugasanga havuyemo ikintu kibi cyane, kirimo n'uko umwe muri bo ashobora kuba yahaburira ubuzima cyangwa se umwe muri bo ashobora kuba yafungwa kubera amakimbirane. Amakuru yacu uyu munsi akaba aranga tuyasoreje, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi HGN News ikomeje gukurikira. Turabashimiye.